Café Energie. Café Energie ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Café Energie yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Café Energie. Mwaramutse mwese muteze amatwi Energy Radio, nongeye kubaha ikaze. Igitondo cyanyu cyagenze gute? Reka nshimire mugenzi wanjye Ineza Leontine mwabanye kuva ku isaha y'isaha 11. Ngira ngo hafi yose mu gihugu akavura gake akatari kenshi karamukiye ku muryango, hari imbeho iteye ubwoba, ariko ntago bituma tudahaguruka ngo twerekeze amaboko yacu ku mirimo. Ndetse nawe uri kumva ikiganiro Café Energie, nkwifurije ko uza kugira umunsi mwiza utitaye ku kuba muri iki gitondo hari akavura. Ikiganiro wumva kitwa Café Energie Radio ni Energy Radio, vugira mu mujyi wa Musanze, ikumvikana mu gihugu hose binyuze ku mirongo ya 88.8 n'ibice 8. Abari mu mujyi wa Kigali rekana basuhuze, mutwumvira kuri 93.3. Nanone kandi abari mu burasirazuba ndetse n'amajyepfo mutwumvira kuri uwo murongo 93.3. Hanyuma abari mu burengerazuba bw'u Rwanda mutwumva mukoresheje 107.3. Mbahaye ikaze muri kiganiro Café Energie. Muri iki gitondo rero, nubwo haramutse ikibunda, haramutse akavura, muri iki gitondo ushobora kubyuka ugatekereza ko ugiye kujya mu murima, ugatekereza ko ugiye gutwara imodoka, ugatekereza ko ugiye gutwara abagenzi kuri moto, ugatekereza ko ugiye gutwara abagenzi ku igare. Siyo mirimo yonyine, kuko buri wese muri twe agira icyo akora cyangwa se yumva yakora kugira ngo ubuzima bwe bukomeze kugira umurongo, abashe kwitunga ndetse no gutunga be. Buri wese agira icyo yumva yakora. Witegereza neza, uzakunda kubona umuntu urimo kwandika cyangwa se urimo nko gusoma cyangwa se gukora ikindi kintu, ariko ukajya kubona ukabona abaye nk'ubihagaritse, ukabona ari gutekereza iki. Muri kiriya gihe aba arimo gushakisha cyangwa se gushakira igisubizo ku kintu yakora kugira ngo yirinde gukora amakosa mu byo arimo kwandika cyangwa se mu byo arimo gukora cyangwa se mu byo yari agiye gukora. Gukora ikosa biba bisa nk'aho hari ikintu tugomba guhanirwa. Iyo ukoze ikosa byanga byakunda umva ari ikintu ugomba guhanirwa. Ariko hari umuhanga mu mitekerereze ya muntu, akaba umwanditsi w'ibitabo, akaba umunyapolitiki ukomeye cyane, witwa Edmund Burke, ubwo ari mu nteko ishinga amategeko y'Ubwongereza. Yaje kuvuga ijambo ryatunguye ubwami bw'Ubwongereza ndetse banarigira umugani mu Bwongereza. Yaravuze ngo nta muntu ukora amakosa kuruta utagize ikintu na kimwe akora, kuko nibura ngo iyo agira icyo akora aba yashoboraga gukora bikeya bifitiye akamaro. Nguhaye ikaze mu kiganiro Café Energie kuri uyu munsi, aho tuza kugaruka ku buzima n'amateka by'umugabo witwa Edmund Burke. Uyu mugabo ni umuhanga mu mitekerereze ya muntu, akaba umwanditsi w'ibitabo, akaba umunyapolitiki ukomeye wabayeho mu gihugu cy'Ubwongereza. Iki kiganiro Café Energie cyubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa bakoze, bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Reka nkuhe ikaze, wahisemo kutwumva ko ukoresheje 98.8, 93.3, 107.3. Nanone kandi ushobora kudusangiza ubutumwa muri iki kiganiro unyuze kuri paji yacu ya Facebook na Instagram, wandika Energy Radio 98.8 FM, ndetse na Twitter yacu yitwa Energy 83 FM. Nguhaye ikaze, ngiye uri kumva nitwa Nkindi Patrick. Thank you.
Gwaikaze Burke ngutiri mu kuvuga Edmund Burke yavukiye mu mujyi wa Dublin muri Ireland hari mu 1772. Nyuma yaje kwitaba Imana mu 1777 yari umunyagatolika yari mu idini gatolika akakomoka mu muryango witwa County Cork akaba namubyara w'umwarimu cyangwa se w'umuntu wayoboraga iyobokamana muri kiliziya gatolika witwa Nano Gago uyu yari icyamamare cyane cyangwa se yarazwi cyane muri Ireland. Burke yamaze gukura yahise yihakana ukwemera kwe kwa kiliziya gatolika ahitamo kuba umwangirikani ubuzima bwe bwose bitandukanye na mushiki witwaga Juliana we wakomeje kuba umugatolika kugeza yitabye Imana. Uyu Edmund Burke ngo yagize abanzi benshi bishingiye kuri politike bamushinja inshuro nyinshi kuba yarize kaminuza mu kigo cy'abayezuwiti cya mutagatifu Omel ni mu France. Urumva kuba umuntu ari umwangirikani akaza kuba ari umunyapolitiki byatumaga abandi banyapolitiki bamushinja ko cyangwa se bamwanga kubera ko yahinduye idini. Icyakora ngo si ibyo gusa ahubwo no kuba yarahinduye idini ngo byatumye rimwe na rimwe ngo basangaga yarafite inyandiko za kiliziya gatolika yarazihishe akomeza kuzisoma mu buryo bwa rwihishwa bigatuma rero n'abangirikane nabo bakomeza kumushidikanyaho. Uyu Edmund Burke turi kuvuga yaje kuba umwe mu bagize inteko ishinga amategeko mu mutwe w'abadepite mu kuvuga hariya mu gihugu cy'Ubwongereza mu bwami bw'Ubwongereza akiri umwana. Burke rimwe na rimwe yamaraga igihe kinini atari mu mujyi wa Dublin cyangwa se iwabo kavukire aho yavukiye kandi anaho umuryango we wari utuye icyo gihe, we ngo yamaraga igihe kinini yigendeye rwose yagiye mu yindi mijyi yishakishiriza ikirere cyaho ngo yumve uko gihumura yumve uko hameze ku buryo amashuri ye ya mbere cyangwa se amashuri ye abanza yayize mu ishuri ryitwa Crocker riri i Baltoa ni mu ntara ya Kildare muri kilometero bisaga 67 uvuye i Dublin. Aha i Dublin yigaga ku kigo cyitwa Trinity akiri i Dublin yaje kugaruka i Dublin nyine yigaga ku kigo cyitwa Trinity College. Muri iki kigo habagamo umwana w'umukobwa witwa Mary Randbitter akaba umukobwa w'umuyobozi wa nyiri iki kigo cyangwa se directrice cyangwa se directeur nkuko twabivuga. Uyu Miri rero ngo yakomeje kujya yandikirana cyane na Edmund Burke bakaba bari inshuti cyane kuva mu bwana bwabo. Mu 1757 Burke yasohoye igitabo kivuga ku bwiza yise iperereza rya filozofiya cyangwa se filozofiya icukumbuye aho yagiye agaragaza ibikorwa cyangwa se ibitekerezo bikomeye ku mugabane wa Afurika bimwe mu bikorwa muri bimwe mu byo yanditse muri iki gitabo akaba ari ibyashingiweho mu gihe Uburayi bwatangiraga gukoroniza Afurika. Ibitekerezo byinshi byanditswe na Burke agaragaza umugabane wa Afurika nk'undi mugabane Uburayi ushobora gusaruramo, Uburayi ushobora gukuramo, ushobora gushoramo ingengabitekerezo yabo yo gukuramo amafaranga cyangwa se yo gushakisha uburyo bazabaho mu myaka iri imbere. Tariki ya 25 Gashyantare mu 1757 uyu Burke yasinyanye amasezerano n'uwari twavuga ko yari nka premier ministre ngo yari umuntu ukomeye mu bwami bw'Abongereza yitwaga Robert Dodsley. Amasezerano yo kwandika amateka y'Ubwongereza kuva igihe kuva mu gihe cya Jules César ni kuvuga Ubwongereza bugikoronizwa n'Abaroma kugeza ku iherezo ry'ingoma y'umwamikazi Anne. Ibi bigaragazwa ko basinyanye amasezerano kugira ngo yandike ayo mateka yose kuva muri icyo gihe ndetse kugeza ku iherezo ry'ingoma ya Anne. Iyi nyandiko y'amateka y'Ubwongereza ngo yagombaga kungana n'impapuro 80
ariko bayibaraga mu ryo ngo bwa karato ku buryo uyu munsi none bishyize ku mapro dukoresha zaba impapuro 640 kandi muri ayo masezerano havugaga ko agomba kwandika nibura amagambo 400 ntabwo yemerewe kujya munsi y'amagambo 400 nyuma tariki ya 12 Werurwe hari mu 1757 uyu Edmund Barker yashakanye na Jane Mary wa mukobwa twavugize haruguru bakundanye kuva mu bwana akaba ari umukobwa wa Dr. Christopher nyuma yaho baje kubyara umwana wabo w'umuhungu witwa Richard bamubyaye tariki ya 9 Gashyantare 1758 icyakora uyu mwana yahise yitaba Imana akiri uruhinja. Ibi ngo byababaje cyane Edmund Barker ndetse na Jane Mary hanyuma biyemeza kutazongera kubyara undi mwana ahubwo bahitamo kurera umwana wa mubyara wabo. Umwana wa mubyara wa Edmund Barker niwe bahisemo kwirera batwega ibyo kubyara reka tubivemo. Birimo bintu ngo byamushegeshe cyane mu buzima bwe aritatekereza guhita areka ibindi areka kubyarana indi nshuro akavuga ati ntago nzongera kubyaraho kugira ngo mbyare umwana apfe nanone reka mbyihorere ndere ababandi. Muri icyo gihe nibwo Barker yahise amenyana n'uwitwa William Gerard Hamilton. Uyu William Gerard Hamilton yari umunyamabanga mukuru muri Irilande cyangwa se yari ku mwanya mukuru muri Irilande nk'uko twavuga guverineri. Hanyuma Barker yahise uyu Hamilton yahise agira uyu Edmund Barker kuba umunyamabanga wihariwe mbese amumeraho nk'aho ari inshuti y'amagara. Uyu mwanya yawo kuba umunyamabanga wihariye cyangwa se sekreteri yabumazeho imyaka 3. Nyuma yo kuva kuri uyu mwanya wo kuba sekreteri muri Irilande hari mu kuboza 1765 uyu Edmund Barker yinjiye noneho byeruye mu nteko ishinga amategeko y'Ubwongereza atorerwa kuba umudepite ukomoka mu gace kitwa Handover Wendover. Yari umudepite uhagarariye aka gace ka Wendover Barker cyangwa se Edmund Barker. Benshi mu bahanga mu by'amateka ya politiki ku isi bamuvuga nk'umuntu uharaniraga inyungu rusange z'abandi bantu akaba ari nawe se w'ishyaka cyangwa se uwo bavuga ko ari umubyeyi w'ishyaka ari n'uwo washinze ishyaka ry'abakonservateri mu Bwongereza na magingo yanga iryo shyaka rirahari. Abakonservateri ishyaka ryabo ni abantu bagendera ku mahame n'amatwara bya kera batava kwizima niba abandi ubona ko kugira ngo agure imodoka yigendemo yemera ahita gura indogobe akagenda ku ndogobe akaba ati njye ntabwo nzagenda mu modoka kubera ko data na sogokuru ndasogokuruza ubuntu bwami bwacu bwose n'igihugu cyacu cyose twakuze tugenda ku ndogobe. Iri shyaka ry'abakonservateri mu Bwongereza ryashinzwe n'uyu Edmund Barker akaba afatwa nk'umunyapolitike cyangwa se nk'umuntu uharaniraga inyungu rusange. Abanyapolitike benshi ndetse n'abanditsi mu by'amateka bakaba bahamya ko uyu ari we mwongereza ari mwe mu Bongereza bagize uruhare kugira ngo Ubwongereza bugire politike ihamye uyu munsi. Nusoma igitabo cy'umuhanga mu by'amateka witwa Pierce Brindon yemeza ko Barker ariwe washyizeho urufatiro rw'imyifatire cyangwa se rw'imyitwarire y'ubwami bw'Ubwongereza bugendera na magenga yangaya kwa kundi ubona ubwami bw'Ubwongereza
bubayeho kwa kundubona bigenda bafite imihango n'imigenzo bakurikiza ngo burya byaba byaraturutse kuri Edmund Burke. Nabwo ari Pearson Brandon wenyine wagize icyo avuga kuri Edmund Burke, ahubwo undi muhanga mu bya politiki inararibonye mu bya politiki yitwa Jennifer Pitts bitangaza nk'uko yabitangaje yavuze ko yaravuze ngo Burke twavuga ko ari we muntu wa mbere watekereje cyane mu bya politiki, wanenze ku buryo bunonosoye imigenzo y'abami b'Abongereza mu izina ry'ubutabera, ndetse anashyira ahagaragara imyitwarire mibi ya y'ubwami bw'Abongereza, ananenga politiki yabo, bivuze ko ari umwe mu rufatiro yabaye urufatiro rwo kugira ngo ubwami bw'Ubwongereza buhindure uko bwabonaga ibintu. Muri ubwo buryo rero yagendaga biganira cyangwa se bivuga mu mbwirwaruhame ze yakunze kumvikana akoresha ijambo rigira riti, nta muntu ukora amakosa kuruta utagize ikintu na kimwe akora, kuko nibura aba yashoboraga gukora na bike. Wabuteze amatwi Energy Radio by'umwihariko ku kiganiro Cafe Energy. Burya gukora ikosa bituruka ku kuba wagize ikintu ukora, nukora ikosa ujye umenya ko wakoze ikosa hari ikintu urimo gukora. Birumvikana ko ushobora kubyuka ukerekeza ku mirimo ariko ukaba wumva ukaba wakora ikosa kuri iyo mirimo, cyangwa se ku kazi ukumva uri kwicira urubanza. Isomo rikomeye rituruka ku buzima bwa Edmund Burke uyu twavuzeho mu kiganiro cyacu ni ukumva ko ikintu kizima dukwiriye gukora ari ukwemera gukora amakosa mu gihe turi mu mirimo, kuruta kutagira ikintu na kimwe dukora, cyangwa se kuruta kutajya mu mirimo dukora. Ushobora gukora amakosa muri business yawe, ushobora gukora amakosa mu kazi kawe, cyangwa se mu wundi murimo urimo gukora wari wose, cyangwa se mu mirimo yawe ya buri munsi. Niba wibuka umugani wa Petero Nzukira, ushobora kuba wibutse amakosa yakoze ubwo yirirwaga mu rugo. Icyakora yahakuye isomo kuko yabonye ko kumenya uko ako kazi gako mu rugo gakorwa byari ingenzi. Yabonye ko yahakuye isomo aravuga ati nize byinshi. Kuba watinya gukora inshingano runaka cyangwa akazi runaka, kuba wati utinya ko ushobora gukoramo amakosa, ntabwo ari byo. Amakosa dukorera mu kazi niyo avamo amasomo dukura mu kazi, kandi aya masomo dukura mu kazi niyo dukuramo ibituma twitunga tugatunga n'imiryango yacu. Ntabwo bikwiriye ko watinya kujya mu murima ngo nuko ukeka ko ushobora kuza kwitema n'isuka. Ntabwo bikwiriye ko watinya gukora ikintu icyo ari cyo cyose ngo nuko ushobora kuza utekereza ko ushobora kuza gukora mikosa. Oya, hari ikintu ukeneye uyu munsi wa none wowe uri kumva ikiganiro Cafe Energy. Ikosa wakora nuko utagira ikintu na kimwe ukora utinya ko ushobora kuza gukora mikosa. Nukuri kw'Imana, reba kure, reba kure, hanyuma mu kazi kawe ntabwo rwose uzigera haburamo udukosa tumwe na tumwe. Ariko kandi umuti wo kwirinda utwo dukosa ntabwo ari kutajya mu kazi cyangwa se kutajya mu nshingano cyangwa se kutajya mu murimo, ahubwo kutajya muri ako kazi cyangwa se muri izo nshingano cyangwa se muri iyo mirimo. Nibyo ikosa, ibyo nibyo kosa. Nkuko Edmund Burke yabivuze, nta muntu ukora ikosa kuruta cyangwa se nta muntu ukora amakosa kuruta utagize na kimwe akora, kuko nibura we aba yashoboraga kuba yakoze bikeya. Ibi ngibi kubigenderaho byagufasha kugira ubutwari maze ya business yawe, ka kazi kawe kagutunze, cyangwa icyo wumva gushaka gukora ari
ariko ukaba wumvaga ushidikanya kudukosa dushobora kuzavukamo tangira kubirebera mu ndorerwamo yo gukosora utwo dukosa kubera ko kureka gukora inshingano cyangwa akazi cyangwa umurimo washakaga gukora ibyo ahubwo niryo nibwo uburimo gukora ikosa rinini kuko uzaba uri kwitandukanya n'intego zo kuba icyitegererezo ku cyerekezo kigamije insinzi y'ubuzima. Ndagushimiye wowe bateze amatwi Energy Radio by'umwihariko twabanye mu kiganiro Cafe Energy. Ukaba urimo kutwumvira mu bice bitandukanye, hari abagiye batwereka ko rwose badukurikiye binyuze ku mbuga zacu za internet, ku mbuga nkoranyambaga. Ndabashimiye rwose mwabanye natwe, hari abadukurikiye bicecekeye rwose, hari abari kujya mu mirimo, hari abari kuyivamo, hari abarimo kwitegura. Uretse n'abari kujya muri iyo mirimo, hari n'abari kujya kwishura. Abanyeshuri muza kugira umunsi mwiza n'abarimu. Ikiganiro Cafe Energy ni ingaruka munsi kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu, guhera ku isaha ya saa 12 n'igice kugeza ku isaha y'isamu yazuzuye. Mugikurikiramo koresheje imirongo yacu ya FM ariyo 88.8 n'ibice 8, 90 n'ibice 3 ndetse n'17 n'ibice 3 mu gihugu hose, ukabasha kutwumva 5 kuri 5. Nge twabanye nitwa Nkindi Patrick, reka mbasezero mbifuriza kugira umunsi mwiza. Ikiganiro no Cafe Energy nakagaruka ku munsi w'ejo, tuzangira tubane. Mugira amahoro, mwirwe neza. Cafe Energy. Ikiganiro Cafe Energy ni ingaruka munsi kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu, guhera isaa 12 n'igice kugeza isaa moya za mu gitondo. Ni kuri Energy FM 88 n'ibice 8, radio y'icyitegererezo. Cafe Energy.